ikaza kuri igihe.com ikaza ku mbuga nkoranyambaga zose dukoresha ikaza kuri igihe cash channel YouTube yacu icyo ukora agenda ukunda like subscribe uduha ibitekerezo usharinge content yacu by the way uyu munsi nawubwire ko content zacu zigiye kuba nyinshi cyane kubera ko abantu mwarimu dukumbuye turahari hanyuma imbere yanjye yatangiye ari umubyinnyi yatangiye aza kuba MC Kabombo uyu munsi ni umunyamakuru Kabombo yitwa MC Buryohe cyangwa se yitwa Buryohe brad umeze gute meze fresh bro ni neza cyane vuga ngo MC Karundura Karundura ni umunyamakuru Karundura wari MC Kabombo n'ubwo usigaye umunyamakuru Karundura byose ariko ranabibuza meze bite bro en forme kabisa maze kubyibuha shana kuri kw'Imana alhamdulillah ndashima Imana Imana Oya, naje ndumugabo, naje ndumugabo. Ahubwo maze kumugabo cyane. Eh, naje ndumugabo. Hanyuma bimeze bite ko? Shamize neza, jobs iragenda, ubuzima buragenda. Turi mu ntangiriro z'umwaka, mbona utazorohana gatoya. Gute. Uyu mwaka urebye ukuntu uyu mwaka watangiye, biragaragara ko harimo ibintu byinshi byiza. Eh, kuko watangiranye umugisha, watangiranya akazi amafaranga n'ubuzima buriya iyo umuntu atangiye we musinga oya natangiye nibyinira bisanzwe wenda vuga umwaka eh subisko subisko ari njye wafikuye aka kagozi se ko kukata eh arena tuyigira ka body eh turayitwika muri East African Party ariko mbere yaho gatoya na Kigali Fiesta twe twabikurikiranye urabizi kwa Job Boy I know wari wabikoze East African promoters baba guhaya akazi bakwitaye baita bari ko kuna bimerita ariko bakabwa kubera ku kabwa gusa hanyuma ni buryo uyu munsi nabazaniye buryo bimeze gute mu isibo rero Nisibo nkuko abantu babibona badukurikirana umunsi ku wundi Sahul, ça marche. Ça marche. Eh oui. On dit que tu es comme Jenna Gavan, tu vas avoir vu. Alors, on va se connaître en Jamie. Vous êtes comme Jenna. On va dire comme Jenna. Non, mais c'est moi, il y a des gens qui sont là. Ni talankunda kuko ni na sport niyo sport yanjye mbere nakinaga football ndanza kuyireka ndibyinira birampira mbemfunguramo indi tara yo kuba umu MC ko buriya aba MC twese two mu Rwanda duhuriye ku kintu cyo kuba tubasha kuvuga ariko tugatandukanywa n'imyihariko cyangwa umwihariko wa buri umwe ushobora gusanga umu MC umwe ari umu MC ariko akiyongeraho ko ari n'umukomedien azajya kuri stage akabasha kuganiriza abantu bakaseka bakishima uzasanga undi mu MC ari umu MC ariko afite tala yo kuba yaba umuririmbyi mwiza iyo freestyle akaba yayiguha kuri stage hagashya so nanjye cyangwa n'abandi wenda bamwe na bamwe n'aba MC bafite impano yo kubyina ushobora kuba wabasha kuvuga ariko ukanabyina tukabyinira abantu bakenjoyinga nza uyu munsi ni guhita ikiganiro mu by'ukuri twigeze no kuganira by the way mu minsi yashize uza hano ku isibo uyu munsi ngitegura nashaka kumva uko ubaye utari kumwe na Bianca ubu si ndi kubyumva oya Bianca turi kumwe Bianca turi kumwe ntabwo twatandukanye ndese twatandukana gute wapi uretse gusa ko tutari gukorana ariko turi kumwe gukora utari kumwe na Bianca biroroshye ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ariko nyine urabimenyera ukabikora neza umunsi umenya ko Bianca maybe niba ari we wabikubwiye sinzi uraza kumbwira umunsi umenya ko Bianca agiye kuva ku isibo wabyakiriye gute ntabwo natunguwe cyane kuko nari maze igihe kinini mbizi mwarabiganiraga oya ntabwo twabiganiraga gusa nari mbizi Bianca ni mera miwa ni mera ni inshuti yanjye cyane ni inshuti yanjye turahora tuba turi kumwe kenshi turaganira cyane ni nk'umuvandimwe wanjye rero urumva utuntu twe tumwe na tumwe mba ntuzi nawe utwanjye tumwe na tumwe abatuzi ntago natunguwe pe agiye rero afashe decision kugenda ubanza nawe byaragutushije ku mutima wenda wari warabyakiriye kubyumva ariko ubanza kubibona biba bitari bikoroheye umve ko nta n'ikibazo gihari kuko buriya iyo uri kumwe n'umuntu uzi gahunda ze mbere na mbere nta kintu kigutungura nta n'ikintu kigukanga kibamo kuko bijya kuba ubizi wanabyakiriye wanaplaninze ibindi so bi nta kibazo na kimwe afite
mi Bianca wagiye nunda simburwa na Muyango ni choice yawe banza ari choice yawe ni choice yo yobozi bw'isibo ariko nanje yabiyanje eh kuko Muyango nawe bamutanze yo recommendation Muyango ni big name azakazi nene cyuki ne cyuki yemana ramwana ni vrai copy eh Oya, je n'ai vu une gutanga complain nkuko navuga ngo Shadibu ni mwiza nuko navuga ngo Kate ni mwiza ntago Shiriwe yaza kunshaka ngo ampige ngambire ngo wavuze ngo Shiri wanjye ni mwiza nimugiraga oya ntago baguturaho umukozi barambajije ndakunda kuvugana ni fresh cyane Okay, abaraje rero. Abaraje turatangira akazi. Ni Muyango wabonye gute mu kazi mukorana mu buryo bw'imikoranire. Ni Muyango wumvikana. Arumva. Akanyorohereza mu kazi. Gute? Ntago nyine antererana imirimo yose. Turafatanya mu gutegura. Turafatanya mu gutegura. Ama pa twatangiye guse ehe twatangiye kwiga ahubwo wowe badushakira izina rya groupe okay urumva ni umuntu wumvikana nawe she's so talented bari ibyo ugeranyije no gukorana na Bianca Muyango na Bianca ubigereranyije meze bite kubwo uzima uzi ukuntu nabigereranya ni nkuko nk'umukinnyi yajya mu kipe akamaramo nka sezon nk'eshanu cyangwa imyaka nk'itanu indi kipe ikamugura agakinamo nk'icyumweru kimwe ubu uyu munsi ntago nahita mfa kubitandukanya kuko Bianca ni umuntu twamaranye imyaka myinshi twakoranye cyane na Muyango nibwo turi gutangira ntago nahita mfa kubigereranya ariko urumva still ntago nyine Muyango turakorana cyane ariko nawe she's good okay Bianca reba show ya mbere yawe atarimo yaguhaye comment yakubwiye yambwiye amagambo mutapfa gusobanukirwa nuvuga ngo ni password yanjye nawe gusa okay yidusobanure niba ntabwo ahubwo ntabwo nayavuga ariko sinayasobanura okay nacyo tutayasobanukirwa nina password yarambwiye bobola bobola kovo kovo gutyo gusa yari voice ariko nkanje mpita menya byose interuro aba yujuje interuro yavugaga gute bobola kovo kovo agatambwira ngo ngegs ngegs bobola nako wanavunika ukubera abantu badukurikiye ugerageze mufungure password mungire ariko ako gabwira wowe basi tworohereze oya uzise dufite ukuntu tuba ntabwo nashyiramo abanga y'urugo hanze urumva ya famiye oya nagari urugo urumva ni famiye famiye ni urugo ni famiye irimo abantu runaka papa na mama n'abana n'abakuze nyine ni famiye ariko apana ya papa na mama ni famiye y'abakuze n'abakuzine n'abatoto urumva dufite no mu kiganiro abantu batukundaga kutureba barabyumvaga bari batangiye kutumenyera ko twari abantu b'amaslenge cyane ariko abantu bakabidukundira ntago ari slenge mbi cyangwa zivuga ibintu bibi nakate nibyo twe twarigize nk'abaraperi nibo bazana ama lyrics abantu ntibayumva ariko bakayafana so nyine hari ukuntu twe tuganiramo abandi ntibabyumva tukabyumva twenyine n'abandi bantu bacu ba hafi indi gengo ya hafi ndaza gushaka umuntu wo muri gengo nsobanurira ibyo bintu umuntu wo muri gengo aza guca inyuma aba bantu andabure kubera ko anteye amatsiko anyway abonye Muyango noneho muri gukorana na Muyango data ariko hari ikintu ajya kubwira ndakubwira tubwira Muyango akosora ka cyangwa se bwira Muyango kuraje Bianca abantu baramwitiranya Bianca nta muntu n'umwana mwiza ndabona nka Bianca ni ukuri kw'Imana ndabivuze hano ndi mu kiganiro niwe muntu utagirana n'umuntu n'umwe ikibazo ku isi
sinzi niba hari no baba barakigiranye ubwo wenda zandike muri comment abivuge numwe mu bantu by the way ni shuti ya Muyango nabashuti yes nzi neza ko na mbere yuko Muyango aza mu kazi babanje yego babanje kubivuganaho so n'uyu munsi nejo Muyango yarambwiye ngo bavuganye arambwiye ati courage kabisa noneho bitangiye kuza Bianca twakoze video araka video twakoze koko byina ndakamwoherereza namwe abitumeze neza turi gukubita wow arabikunda byatari abwira na Muyango arambwiye ati komereza aho kuba ko abantu benshi expectingaga ko Muyango atazabyina kandi arabizi Muyango azikubyina buriye byatari kubyina nagara kazi gasuzuguritse cyangwa ikintu giciriritse nuko tubyita kumansura bigahita bigahita bifata indi sura kumansura bundi mu rurimi rwabo wabona ari ibintu bya danje urumva rata ni ukuvuga ngo kubyina ntabwo ari narabizi aranabikunze asuko mabona cicetse cyane buriya no kuvugara akusuko nabona ku isi bacicikanye ibintu byinshi emwe uziko buriya nko ku isi hasigaye akazi kamwe gusa ko kubyina ku isi hasigaye akazi ko kubyina uziko utaba umushomeri uwahita ushinga group akabyimba ko kubyina nabyina bya bitanu ariko ukabyina yaba amacyo agataha so rero buri muntu wese yabyina ukwe akabyina neza apfa kuba ubikunze ubyishimiye kandi kubyina si ibintu bisebetse umumama yabyina umupapa yabyina yes nijoro amasaha yatangiye byo byakuze iyo bashyizemo ka kitu na grife urumva ni ukuvuga ngo umumama yabyina umupapa umujene umusaza umwana muto kubyina nta muntu byaremewe cyangwa nta limiti so ni ibintu nyine yenjoyinga nawe tu so ni umwe mu bantu navuga bagize amahirwe yo gukorana n'abakobwa b'ibyuki babiri utanakora no kwibere bro oya cyangwa we naso reka nkubyire asa ko rucacana cy'urwego wagiye iki ko abana b'iki gihe umwana agenda mu modoka ya miliyoni zingahe 10 undi agenda muri 10 urumva nubwo utatega moto wenda wowe ufite akamake ya karaho urumva cyangwa rimwe na rimwe na kakipandi ukiburira nta birenze ka moto karafatwa si igitangaza ahubwo umwana wigi niya 80 cyari ry'ibiri inzara urumva ntangaye make up kandi ngenda cyari ko rayanje yo kurya ngenda cyari ko rayanje nanjye kwanza ya fresheri zanjye oya uretse ko si nibyo wenda ntabwo ari byiza gutereta umuntu mukorana mu kazi gica akazi cyane uretse ko ubanza abatari no kunyemera asa nakubiteze unabitekereza nka cya Bianco hakigigi sha uretse no kubitekereza sinanabirose Nabwo y'Imana ntabwo urabirose mwisagiriye by'amazi twasangiye ikintu bita ishyushyu turya ubugari ruva turya icyo bita twagiye no ku mazi turi kumwe na Diane ukajya ureba ukigende urareba ugakomeza ahubwo buriya byafuna nde Diane Oya Bianca nk'ubu mutagikorana ni gukoma ese ubwo wateta mushiki wawe ni mushiki wawe uzi ko njye iwabo uko nshatse mu cyumba cye niho ngarukira nkamwabyuka tugende nicyo bita usiko wa banani n'ubundi nicyo nagiye kubaza ukizi ukinsubije mbere yuko narakikubaza ko abantu benshi batekerezaga fansi bari abantu buriya usibye nyuma y'akazi ntabwo bikomerezaho naba muhenze cyangwa yaba mpenze ibyo aribyo byose ninde waba uhenze ndugu wowe ugereranye be waba umenze si byo yaba mpenze kubera mbona muri iyi minsi ufunze ngezwe Bianca azagusubiza icyo azayirica azayirica Bianca ndamutumiye mu kiganiro akundi reka mpite kwanza nshaka Bianca very soon babarira umushake noneho keretse umuzanye nanjye ndawe hafi oya tugahura azabanza kwishyura udahari wabahenze undi be wabumenze sibyo
Arabiz. Bianca ndandaje mu mushake mwimitsi very very soon cyane ndamushira imbere ya kamera kandi nawe ndabizi nabwo ya makadira. Bianca ndagutumiye ubwo nyine ngutumiye mu ruhame nze ko nabantu bazamfasha kumutumira muri comments mugende mu muhamagaraze kuri kamera za igihe nibaza yuko atazabyanga n'ifite yange mo cyane. By the way akazi kameze gute rero umwaka utangiye gute DR mwatangiranye hawe. Bianca, hawe, ufite timu isha duosika yu umwe, arena wajia kura kabuga ngo, berega wuri ya ngo na waraza, ngo Bianca ngori mara deringa dira hanu, ngo ni chomo bara jana. Agase. B. Mbara mucha nyeri na wu. Eka jend. Ehi. Wana sang. Kupjumu mbezo ndo ba mgira mgoriko, mbubuli ya Joe ngo namara gufunga ngo nani ngo Bianca ngo arakadira rindiriye ngo namara kugafatisha ngo nabujyo aracaho. Iyo dirira? Diri. Cetse niba ariyo kujya gukubita nk'imaka. Sa tujye ngo gukubita nka hehe. Ariko Bianca dufitanye amadiri menshi byo menshi cyane ariko twara na ku yindi media house itarisi. Eh indi televiziyo se? Nkubu ngubu dine ngo gahita ugenda kuko nabagiye. Nagombizi byo bintu nakina bivugaho ariko Bianca dufitanye amadiri menshi kandi turayahorana dufitanye amadiri nkasa na Diaro dufitanye diri nkasa turabashuti urumva uretse ko tutagikorana gusa ariko ubuzima bwacu buracyari kumwe cyane cyane turi kumwe cyane ariko munahorana mu buzima busanzwe Diaro no mudije ukabaye MC nabo mwaburana turahura cyane ariko nkabana none Isibo TV nifite ku mutima ni jezi nkunda cyane ariko no Chelsea igiye kwirukana umutozi kabanze kamubwira ko ari umutozi urenze ko ataje oya si byo nta gahunda mfite yo kugenda nta hantu wajya hese umeze neza sibone nayo yakugize umunyamakuru nibuka ko si wambere wakoreye oya kuri flash flash ndayishimira cyane buriya mu buzima bwanjye bwose nyese kuri flash ko flash niyo pipiniere nibwo bwa mbere nari mbaye umunyamakuru simbeye byari byoroshye nago byari byoroshye na gatoya noneho zi kugira ngo yinjire muri kariyeri buto gushyira no kuri radio buda nakoze kuri radio kiganiro cyitwa The Bleeds nakoranaga na Bianca na Warda Bianca aza kuvaho aza kuri Sibo nsigarana na Warda dukorana ariko man ni experience nziza nagize na histoire yanjye imwe nagiye kuri flash ngiye gusaba akazi kare ko ku munyamakuru ariko urumva Bianca niwe muntu wari wampamagaye twa twahujwe no hari undi muntu wari waduhuje ambwiye ati uzuvugane n'abayobozi ba flash njyewe nza nje gusaba akazi mpageze bahita mwa ngo tangira akazi ndashimira umuntu twa Theo Barasa umwana mwiza umuyobozi wa flash yitwa Kamanzi ndamushimira ko nawagirira icyizere aba bantu new generation cyangwa abandi bantu atanaza akakubonamo icyizere n'abanyamakuru buriya kuri flash n'abana beza cyane icyo gihe uretse ko benshi buno hari batagihari ariko benshi nabahari twagiranye ibihe byiza urumva narakoze ndakora nkorawe nk'imyaka ibiri umwe n'igice mpita nza kwisiba rekritemu iryoshye mba mvuye muri mpuza muri The Breeze nateko muri Musanze nza muri reyo okay urumva na comment ishira ko muri Musanze nza muri reyo comment ndakubita abafana bariyongera abantu bakunda ibyo nkora ndacyari muri aperije heriga rega nkubyire aha cyongereza baravuga ngo ryumeho ngo byihorere kabisa umugabo ariko bumeze neza antuka nta kibazo mfite I'm good ndashima Imana so ngayo nguko rero urumva ko ashima Imana nta kibazo afite ikiganiro cyo ni kitwa nyibutse takeover
take over to Padang. Kwa mbere kugeza kwa gatano saa 8 n'igice abahinjemo mu DJ agakubita imitwe 33 umusore w'umujene utwika umita DJ Trick afite talent mix ntimukayimisinge abafite mix iri hejuru hanyuma saa 9 top tukaba turinjinge na muyango kuri vibe iri hejuru aka tugatumika twadufite abafatanya bikorwa mutugane ku isibo tubatumikire niba mufite ibikorwa bya mushako mamaza muze tubamamarize hanyuma twadufitemo ama segment atwika abantu bakunda dufitemo dance session aho twigisha abantu kubyina dupatwa tubiri dutatu kugira muri club cyangwa muri party cyangwa muri dine tutazakandagira muri kubyinana uzirwaneho dufite video battle duhuza abahanzi tugahuza ama video dufite top 10 yo kuwa mbere indirimbo 10 z'inyarwanda ziba zigomba kugufasha gutangira icyumweru neza zazi niziba zigezweho kamenya ngo rimwe ninde kabiri gatatu kugeza ku 10 nanone tuba dufitemo game bakunda cyane muyango narebe iki kiganiro ibintu yankoreye emeze ibintu muyango yankoreye yanzaniye bibero ya Miguel ako naba murishije igisheke n'isi igisheke gihwanye na bibero uzi kubona umugabo uzi ko mata yagiye mu bwanwa bro ako naba umuhetereshije igisheke afite make up ariko si ngombwa nganzanire bibero ngayoze kuzana amata ya Miguel ikazo kamuhe igisheke ariko ni umugome koko ariko se ko yamwe uzi ko nabantu bansetse ntabwo uzi ko ariko ngo wamwiriyemo ho yashyizemo amata arangije anayabogorasha wakoze cyane ma bro thank you so much.